Tujiye kureba
imani giye gukorera hahano iye manura soboye manura soboye manura soboye manura soboye imani irasoboye kuva mu kwambere ngeze buri mwaka turawurengeje kubera imana we manura soboye manira soboye uzi kurinda mana we kurinda mana we kurinda nyirikabo imana izi kurinda imana izi kurinda imana izi kurinda manu izi kurinda kuva mu kwambere mu kwa kabiri mu kwa gatatu kugeza mu kwa kane mu kwa gatano turayibona mu kwa gatandatu mu kwa karindwi we twabonye mana we mu kwa munani we twabonye mana we ntiyabise data we kubituma muziki we iyo mana izi kurinda mana uzi kurinda iyo mana izi kurinda yemwe mwababyeyi we iyemwe mwababyeyi we iyemwe mwabagabo be yemwe mwarubyiruko be iyo mana izi kurinda yarinze iki gihugu yaturindiye abayobozi yarinze umubyeyi wacu imana yaraturengeye imana iduhagararaho muri korona turayibona imana iraturengera tugeze mu mpera z'umwaka imana yarahabaye imana izi kurinda irinda abazi kurinda abakameramani be imana izi kurinda abaharuguru ko ntabumva imana izi kurinda imana izi kurinda imana izi kurinda mubisubiremo mu byemeze ibya yesu ku murongo nawe rishariwe imana yaraturinze imana iratugaburira irinda abana bacu yahagaze ku gihugu irinda abayobozi irinda mudugudu irinda gitifu irinda abapolisi irinda n'ingabo irinda n'uw'igihugu umubyeyi iramurinda yaraturinze twese we yaturindiye umubyeyi we tugeze mu mpera z'umwaka turimo turaserebura ndashaka mukoma amashyi abandi tuyibyinire ndashaka ayo mashyi mana ndashaka ayo mashyi we hari abantu bazi kuyibyinira haze bake bake bakeya maze muyitambire abandi mube muretse dutambire imana we iyi mana izi kurinda reka tuyitambire reka tuyihe igitabo cy'umujyi reka tuyishimire data we imana izi kurinda iyi mana izi kurinda imana izi kurinda washipu timu we imana izi kurinda irinda abazi kurinda yaturindiye abana bacu yarinze urubyiruko kuva mu kwambere data we satani agenda yitambika ariko imana iraturinda agenda azana ibibazo satani yesu akomeza kuturinda ayo mashyi noneho ayo mashyi ari hehe yuko imana izi kurinda imana izi kurinda abandi mwigire inyuma we ndashaka uyu muti ho data uyu muti ho n'uwo imana uyu muti ho n'uwo imana uyu muti ho n'uwo imana maze muyitambire imana yacu zikurinda ebyemere zikurinda ebyemere zikurinda imana yaduhagazeho imana iraturengera maze igusha imvura y'umugisha none dore turahiye we ibishyimbo byareze iyi mana irashoboye iyi mana izikurinda imana izikurinda imana izikurinda imana izikurinda imana izikurinda imana yaje we yaje imana yaje we yaje yumva yaje we mu gihugu yaje sha hano hano ku musozi uyu musozi waje we uyu musozi yaje sha yaje kuturengera yaje kutwunamura we yaje kudutabara ni abantu muri hano we iyi mana yaje we ni ukuri mwasuwe ni ukuri mwasuwe ni ukuri tubonye imana kumugaragara izuba riva abagije mwese muri he ndayumva yaje we iyi mana yaje we ewe imana yaje we uyu muziki ni uw'imana kuko imana yaje we ayo mashyi ni ay'imana kuko imana yaje we izo mpundo ni iz'imana kuko imana yaje sha izo mpundo ntazo numva izo mpundo mwarateye ayo mashyi mwabagabo mbe ayo mashyi ari hehe sha uwo muti ho w'abagore uyu muti ho w'abagabo abagabo banini ngaba naho nimuyitinire iyi mana yaje we
You are
amashi mukomere imana amashi urakoze intego yacu nka Women Foundation Ministries gukorera imana tugakorera nabantu sibyo imana ibaho umugisha mwinshi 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 mureke dusabira abayobozi bacu umugisha sibyo morale hari haruguru kabisa hari haruguru morale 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 fashe umwanya mbashimira namwe kiri kimwe mu bikorwa bya Thanksgiving tugiramo ibice bigeze kuri bitatu kandi byose bimeze neza biri covered turashaka gushimira imana rero ku bwanyu dushimira imana ko mwahabaye dusabira umugisha abayobozi bacu imana ikomeze ibashigikire ikomeze ibane nabo uhu umugisha abaturage ba hano kandi natwe ibane natwe amahoro ya Kristo shalom shalom imana ibahe umugisha imana ibahe umugisha murakoze cyane murakoze murakoze imana ibahe umugisha cyane